Umwami turagushima kuri umubyeyi mwiza, turagushima kuri inshuti nziza Yesu, turagushima kubw'imbabazi zawe nyinshi zitagira akagero Data. Utagushima ninde, ninde utagiriye neza mwami? Imbabazi zawe nizo zitubeshejeho Data, imbabazi zawe nizo zituma dugihumeka kuri uno munsi. Watubereye Imana mu minsi yatambutse, turagushimye mwami w'abami. Waraturinze tugeje uyu munsi duhumeka, nuhabwe icyubahiro. Turagushimye yuko ubuzima bwacu buri mu biganza byawe mwami. Haleluya, haleluya. Turagushimye yuko uturinda uko bwije n'uko bukeye. Mwami turagushimye kuko uri uwo kwizerwa, uri Imana yo kwizerwa, uri uwo kwiringirwa mwami. Haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Ni umwanya wo kuramya no guhimbaza Imana. Njye murimo gufatanya nitwa Germain Hagumakubaho, cyangwa se Germain Hagumakubaho. Muzajya mukunda kumbona, tuzadukunda kuba turi kumwe hano kuri Hembura TV. Reka tugushimire ko wahisemo Hembura TV kugira ngo dufatanye kuramya Imana. Uyu ni umurimo tuzakomeza gukora no mu ijuru. Dufite ibyiringiro bifite ubuzima, kandi ko tuzajya mu ijuru atari uko turi beza, ahubwo kubw'imbabazi z'Imana, kubw'urukundo rwayo n'amaraso Yesu yadupfiriye Golgota ku musaraba. Turagushima kuri umubyeyi mwiza, turagushima kuri inshuti nziza Yesu, turagushima kubw'imbabazi zawe nyinshi zitagira akagero Data. Utagushima ninde, ninde utagiriye neza mwami? Imbabazi zawe nizo zitubeshejeho Data, imbabazi zawe nizo zituma dugihumeka kuri uno munsi. Watubereye Imana mu minsi yatambutse, turagushimye mwami w'abami. Waraturinze tugeje uyu munsi duhumeka, nuhabwe icyubahiro. Turagushimye yuko ubuzima bwacu buri mu biganza byawe mwami. Haleluya, haleluya. Turagushimye yuko uturinda uko bwije n'uko bukeye. Mwami turagushimye kuko uri uwo kwizerwa, uri Imana yo kwizerwa, uri uwo kwiringirwa mwami. Ineza yawe twarayibonye mwami Yesu, neza yawe twarayibonye. Niyo mpamvu tuje kukuramya no kuguhimbaza muri uyu munota wo kuramya no guhimbaza. Icyubahiro cyose kikugarukire mwami. Icyubahiro cyose kikugarukire Yesu, Yesu, Yesu. Turafatanya n'ibizima n'abamarayika kuvuga ngo uri mwiza. Turafatanya n'abamarayika kuvuga ngo uri wera. Urakwiriye. Yesu warakoze kutwitangira Golgota ku musaraba. Yutitanga hacu ntabwo haba hakiriho mwami, kuko ntabwo twari beza. Uko bwije n'uko bukeye turacumura, ariko uratubabarira kubw'imbabazi zawe n'amaraso yawe. Mazi n'amaraso byo mu rubavu rwawe nibyo bitubeshaho. Nushimwe Yesu, nushyirwe hejuru. We love you Lord, we love you Father.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aye mana ndunduru menye ibyo nkora yose. Werekane uko ndi kose bifatuko nare. Werekane uko ndi kose nifatuko nare. Ndondorera uyu mutima niwo ushora ugaraga zibirimo ubwisho bwawo vugutira kandi ushure inka mbazimbemo umindure icyuma cyawe rukoresha umindure icyuma cyawe maze nkwiku biti imbere mishurirwe rwose yuko Imana hari rukundo rutagira ingano. Y'Imana hari urukundo rutagira ingano. Y'Imana hari urukundo rutagira ingano. Turagushima ko ukomeje gukurikira uyu mwanya turimo kuramya no guhimbaza. Tukibutsa gukora subscribe ndetse no kukazogera kuri Hembura TV. Imana iguhe umugisha cyane kuba wahisemo Hembura TV kugira ngo dufatanye kuramya Imana, dufatanye n'abamarayika n'ibizima kuramya Imana, kuririmbira umwami w'abantu. Haleluya. Tugiye kuririmba indirimbo y'142 ivuga ngo ntware Yesu. Yesu atujyana aho ashaka, natwe turamwemereye. Ntware Yesu, Mwami Yesu ntegeke. Untware ungire imbata yawe Yesu, Mwami Yesu ntegeke. Ntware Yesu, Mwami Yesu ntegeke.
ibyaha byanjye byari byinshi byinshi cyane, Mwami Yesu ntegeke, nyamara byose urabijyana Yesu, Mwami Yesu ngabiya mahoro menshi menshi cyane, Mwami Yesu ntegeke, ubwo wangeze mu mutima Yesu, Mwami Yesu yose Mwami Yesu ntegeke, tutari kumwe n'abansinzwe Yesu, Mwami Yesu ntegeke, tutari kumwe n'abansinzwe Yesu, Mwami Yesu ntegeke. Gumana nanjye iminsi yose Mwami, Mwami untegeke, tutari kumwe n'aba nsinzwe. Mwami Yesu ntegeke, amen.